Turabasuhuje bakunzi b'urugo rw'amahoro, mumeze mute? Amahoro y'Imana nabane namwe. Aka kanya ndasuhuza buri muntu wese ukurikiye ikiganiro cyacu kandi namwe mukunda ibiganiro byacu mukabikurikira, mukaduha comment, mukaduha amalike, mukaduha n'ibitekerezo cyane cyane mugira inama nk'aba bantu baba bafite ibyo bagishaho, inama baba baratugejejeho batwandikira. Ndabasuhuje mwese aho muherereye, abantu bakunzi b'urugo mwese rw'amahoro aho muherereye, tubahaye ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi. Jyewe muri kumwe ndi A to Z. A to Z muri kino kiganiro tubazanira inkuru y'umuntu wagishije inama. Ni umuntu wagishije inama tugira ngo dufashe kugira inama nawe aho uherereye hose, ndagira ngo utwandikire muri comment maze umugire inama. Aragira ati: muraho neza, nanjye ndashaka ko mungira inama. Nashakanye n'umugabo tumaranye imyaka 5. Muri uko gushakana yari afite inzu arayigurisha bitewe n'ideni yari afitiye abantu. Twaje gukora ubukwe buciriritse, kambivuge gutyo, kuko ntibwari buhenze pe. Turasezerana, nanjye ntacyo nari mfite, nawe ntacyo yari afite, kwari ugutangira ubuzima ari ugupfundikanya duhereye kuri zero. Namusanze afite utuntu acuruza. Rero umunsi wa mbere tugishakana yaranyicaje ati: rero inkuru yanjye iteye uko, mfite ideni ry'umuntu 3,000, ariko ubwo aha ngaha yaribeshye ni 300. Ndagira ngo bitazagutungura, nanjye nti nta kibazo, 300 ntago ari menshi, tuzayashakisha. Tuzashakisha kuko nabonaga afite ubucuruzi bugenda kandi byazihuta kubwishyura nta kibazo. Nyuma naje gutwita, bigeze mu mezi 5 dutangira kubura ayo kwishyura ubukode bw'inzu twabagamo, kuko nari mfite abavandimwe. Ndiruka banyishyurira amezi 2, bangurira imyenda y'umwana, utuntu dukenewe ku mubyeyi twose. Umubyeyi wese ugiye kubyara, kwibaruka iwabo, nabo mbona baraguze barampaye. Gusa nta n'umwe wari uzi ikibazo kiri mu rugo rwacu, uretse kuturebera inyuma bakabona ibintu byaratuyobeye. Nuko mu gihe ntegereje kubyara, numva ngo hari abantu baje guterura ibyo yacuruzaga. Numva nguye mu kantu, mubajije nsanga ni abandi yafatiraga ideni ry'ibicuruzwa, ariko ntiyabimbwira. Barateruye koko, dusigarana utuntu duke cyane. Numva birandangiranye. Umugabo bwaje kwira antekerereza byose, ambwira ko hari n'abandi benshi. Urumva sinari busubire inyuma. Twarakomeje dupfundikanya biremera. Abantu yavuze turabishyura, ambwira ko birangiye. Nihuse rero ntizinzimbye mu magambo rero, nyuma amadeni yaje kuba urufaya kandi njye nzi ko byarangiye. Icyatumye mbimenya, bagiye mu miryango noneho ntibaje iwanjye, mbona barampamagaje. Naritabye, numva nasezera, kuko muri icyo gihe hari udufaranga nabonaga nkamuzanira, bikarangira natwo tugiye mu buryo ntazi. Ikibazo rero kugeza na n'ubu, iwabo babaye nk'abanyijunditse, ntituvugana, yewe ntitunahura kuva ibyo byaba. Ndibaza, ese ni jye kibazo cyangwa hari ikindi banziza? Ibyo simbitindaho cyane, gusa icyo mbona, kuva imyaka 5 yose y'amadeni ntarashira, kandi nanjye mbona maze kuruha. Ndiruka nkaguza, nkazana ngo dukore, ariko byaranze.
navuga nti andika amadeni urimo dukore twese tuyazi, akanga. Kandi ni wa muntu utagirira icyizere, utangirira icyizere ngo umugurize amahera yawe n'uwo baba bavukana. Ni umuntu utagirira icyizere ngo umugurize amahera yawe n'uwo baba bavukana, iyo amusabye amubwira ko ntayo afite, kuko bamaze kumenya ko atayabasubiza. Nkibaza, ese niba naragoragoje mu buryo bushoboka bwose, nkitwa Bihemu, nkarwana ishyaka nkitwa Bihemu, nkarwana ishyaka kurusha umubyeyi wamubyaye, kuko nawe asa nk'uwabinshize mu maboko, njyewe nzageza hehe? Nyuma naje gufungura akantu ngo nkore, nako byarangiye akandiye. Naje kubyara undi mwana ngo ndebe ko abona ko inshingano zibaye nyinshi, wenda agire ibyo areka, ahubwo byaje kwiyongera. Namubaza nti se ayo mafaranga duhora dushora akazimira, urumva bizarangira gute? Ati nanjye sinzi aho ajya. Ati nakoranye n'abantu benshi, kandi bose ntabwo twigeze turangizanya neza. Ati niba ariho umwaku nawukuye, nanjye sinzi. Ubu rero nabonye bindambiye ibyo guhora naka ubufasha famille yanjye, mpitamo guceceka. Ejo bundi aherutse kumbwira ngo nsabe amafaranga mama wanjye, kuko yarayampaga ndanga. Nanjye numva binteye isoni guhora musaba. Ararakara pe, ngo nanze kumufasha. ngufasha gute kandi nyaguha ukishima, wayamara ukagaruka kuntura ibibazo. Ubu ntituri kuvugana, nahisemo kwigumira mu rugo burundu. Arabyuka nijoro ati nshakira ibinini by'umutwe, nkahereza. Ararota ari kuvuga atongana n'abantu, nkatesha. Mbese byanyobeye. Inkuru yanjye ni ndende, sinshobora kujya kumurega iwabo wenda ngo avuge, kuko baramwihanangirije bishoboka. Nkibaza nti nkora iki? Ndacyari muto pe. nkibaza ntibizarangira bite iyo mvuze ngo nzagenda? Aravuga ngo aziyahura, kuko nta kindi yaba akiramira kuri iyi si. Hagati aho ni umuntu ukunda abana, yewe nanjye ubwanjye akankunda, ntantuka, yewe ntarwana, ni umunyamahoro. N'iyo mubajije nti nk'ubu hari abantu twese tukavuga amakosa ya buri muntu, njyewe ubona wanshinja iki? Arambwira ati ntacyo, kuko wandwaniye ishyaka mu buryo bwose. Ati nuko nanjye ntazi ibimbaho buri gihe, nijye uhora ukubabaza. Ngaho murakoze mungira inama. Uhora wibaza impamvu abandi bahirwa n'urushako, naho wowe no kubaka urukundo ruhamye bikaba byarakubanye inzozi, uhoma bigahoma. Urashaka kuba man of the match mu rukundo? Igisubizo ngiki. Sura Urugo rw'Amahoro TV kuri YouTube buri wa gatanu no ku cyumweru muri live saa 2 zuzuye za nimugoroba, tugufasha kubaka ibiramba. Sura ibiganiro byacu kandi kenshi ibyawe bitazarumba ari indara, wagira n'amahirwe yo kubisarura bikaribwa n'imbwa. Ese uranyumvise? Reka nigendere.
mva ko mugira inama, reka nciyemo mu magambo make abantu badukurikiye. Umuntu watugishije inama nawe ni umudamu, amaranye imyaka 5 n'umugabo bashakanye. Barashakanye nibyo, bamaze gushakana, umugabo bashakanye gafite, mbere yuko bashakana yari afite ideni, agurisha inzu yari afite araryishyura. Bamaze gushakana n'uyu mukobwa bashakanye nta kintu na kimwe, buri wese azana ubusa n'undi azana ubusa, baraterateranya ubusa, burakomeza bubyara ubusa n'ubundi. Bamaze kubana, umugabo yaje kwicaza umugore aramubwira ati mfite ideni ry'ibihumbi 300. Arangije umugore aravuga ati nta kibazo, ibyo ukora ko mbona bigenda, tuzafatanya turyishyure. Barafatanya kuko rya deni bararyishyura. Ariko umugore amaze kubyara, mu gihe ari kukirira agiye kumva yumva hari ababateye bati duhe ibintu byacu. Baraza baterura ibintu bacuruzaga, bamaze kubiterura umugabo asigarana utuntu duke yacuruzaga. Umugore avuye kukirira akomeza aramufasha, barakomeza basunika ubuzima. Yabajije umugabo aramubwira ati ibiriya bintu koko bajyanye nibyo nari narabyishyura, nta hantu nafataga ibicuruzwa. Ibyo birarangira. Bimaze kurangira, nyuma yaho abandi bantu yari afite amadeni ntabwo bagarutse noneho guterura cyangwa bagaruke mu rugo rw'umuhungu, ahubwo bagiye mu miryango bajya kumuregayo. Noneho batumiza wa mugabo, batumiza n'umugore we. Umugore bakamubwira bati ubanza ari wowe kibazo, kuko utarazi uno mugabo ntabwo yabaga mu madeni ameze atya, ibibazo yagiraga gutya ntiyabigiraga. Ushobora kuba uri ikiryabarezi, ibintu nk'ibyo ugiye niyongeremo ibyanjye, ariko ubwo ni hafi aho ngaho. Nyuma y'uko rero bamwijunditse ntibavugana kugeza ubu ngubu, kandi bamaranye imyaka 5 n'umugabo. None arimo aravuga ati atarasoza, arimo aravuga ati byakomeje gutyo ku buryo jyewe ubwanjye nakomeje no gupfundapfundikanya, nkagenda nkaguza iwacu muri famiye, narabyaye baramfasha, n'iwabo w'umuhungu baradufasha. Nagiye kuguza amafaranga abavandimwe n'ababyeyi, mama ahoramo amafaranga, tugakomeza tukongera muri bizinesi ngo dukore, ariko nta kintu tugeraho. Buracya nkasanga ibintu byashizemo, amadeni akomeza kuba menshi. Njye naramubwiye ati, umugore arakomeza atubwira ati njye nabwiye umugabo wanjye nti mbwira amadeni dufite uko angana, hasigaye twicare tuyishyure tumenye ko arangiye. Umugabo ngo arabyanga. Mu by'ukuri amafaranga umuryango ukorera arayakura iwabo, ntabwo ajya amenya ngo amafaranga ajya he. Kugeza ubu ngubu babayeho mu bukene, kugeza ubwo umugore yarimo gufata umwanzuro wo kuvuga ati reka ngende nicarire iwacu nirwarize, menye ko ndi umupfakazi nta mugabo mfite, ndere abana banjye 2, dore ko n'ubundi nta kintu amfasha. Umugabo ni umunyamahoro, ntamutuka, ntamukubita, ariko amakosa yarusha ingurube. Umugabo mbese nta kintu na kimwe urebye amariye umuryango, kuko n'utwo umugore agerageje kuzana kugira ngo atumuhe bahereho bakore, umugore ntamenya aho twaciye, babayeho mu bukene. None arimo aravuga ati ese ubu koko nkomeze nigende nicare iwacu ko mbona byandangiranye? Umugabo iyo amubajije ati iyo urebye ubona kuva tubanye unshinja iki? Umugabo aramubwira ati nta kintu mushinja pe, ibintu byose nta kintu mushinja pe, ni nawe ungize, ni jyewe ahubwo wakunaniye. None aramubwira ati jyewe rero nzagusiga nigende nicarire iwacu. Umugabo akamubwira ati reka mubwire sheri, ni ukuri pe, uramutse ugiye nakiyahura kuko nta kintu naba ndamira. Hari akandi kantu umugore yongeye atubwira ati iyo turyamye nta muhora aba mu buriri, umugabo wanjye arara arota atongana, avuza induru. Ati ubu byaranyobeye. Ati rero tumugire inama. Reka rero njye ntangire mugira inama,
namwe bantu mudukurikiye mugire gute, nimutugire inama, hanyuma tugire inama dufashe uno mugore mu kumufasha mu bujyanama, tunamuruhura umutima pe. Uyu mugore afite ikibazo gikomeye pe, gikomeye cyane. Uyu mugabo aba ashaka kugaragaza nk'aho ari umuntu ufite inyatsi, kuko nawe ubwe ntabwo azi ngo amafaranga bakorera ajya he, nawe ubwe ntabwo azi ngo bigenda gute. Ahubwo uno mugabo, uno mugore ntabwo yatubwiye neza, ese uno mugabo yaba anywa inzoga, yaba anywa ibiyobyabwenge, bigenda gute? Ntabwo yabitubwiye ngo tumenye niba ayo mafaranga ashobora kuba yatsinda mu kabari, hanyuma tubone aho duhera. Ariko dushobora kumugira inama muri buno buryo: umugore afite ikibazo kimeze gutya, ariko ashobora kuba atari nawe, hari n'abandi bantu bafite ibibazo bimeze nka gutya. Ndagira ngo tumufashe, tumugire inama, tumenye uko amenye uko abyitwaramo. Ese ave mu rugo yitahire iwabo, abigenza ati? Yaranambye, yanambiye umugabo, ariko umugabo wapi, nta kigenda. Utwo bagerageje gukora ntabwo bamenya aho tujya. N'udufaranga muzanira mu ntoki akatumuha gutya, ayo mafaranga ntamenya aho ajya. Ni amafaranga kugira ngo amuce mu myanya y'intoki, ntibirindira ko aba yashoye muri bizinesi, oya, nuko yamuha amafaranga mu ntoki ntamenya aho ajya. None arimo aravuga ati nitahire, nicare menye yuko ndi umupfakazi, ndeke kudipendinga ku muryango, ku mugabo. Wa mugore we rero, icyo mbona ni kimwe: wafatanye n'umuruho. Uyu mugabo ashobora kuba hari ibintu bibiri nkeka. Uyu mugabo ashobora kuba afite ibibazo bigera muri bibiri wowe utazi. Wenda wakagombye kuba usenga n'Imana ikaguhishurira ibibazo biri hagati, biri umugabo afite, cyangwa ikibazo nyamukuru kiri mu rugo rwanyu. Iyi ngiyi ntabwo yaba ari inyatsi gusa pe, iki ntabwo yaba ari inyatsi. Uno mugabo afite ibibazo, ashobora kuba afite ibibazo byo mu mutwe. Ndakubwira ibintu bitatu: uyu mugabo ashobora kuba afite ibibazo byo mu mutwe, kuko ntabwo byumvikana ukuntu umuntu yicara akaba atazi ikintu runaka, akaba atazi amadeni afitiye abantu. Uramubwira ati reka dukore urutonde rw'amadeni dufitiye abantu, tuyishyure tumenye ko arangiye, akanga, ntabyemera. Uyu muntu ntabwo ari amadeni, ntabwo ari ikibazo cy'amadeni. Uyu nabigenzuye neza, abo bantu baza bagaterura ibintu, abantu baza kumurega mu muryango, muramutse mubicunze neza, uwo muntu wasanga atari ikibazo cy'amadeni afite. Impamvu ebyiri nkeka rero nyamukuru: uno muntu ashobora kuba yaratanzwe ikuzimu. Ashobora kuba yaratanzwe ikuzimu, akaba ashobora gufata amafaranga cyangwa n'imitungo runaka akayigaba uko abonye, cyane cyane nk'amafaranga. Nk'ayo mafaranga uba wakuye iwanyu ajya he? Ajya he? Wasanga hari ibintu bimufata ayo mafaranga akayangiza, cyangwa akaba ajya mu kabari. Icyo ni kimwe. Nakubwiye ko mubwira ibintu bitatu. Icya kabiri, ushobora kuba warashatswe n'umugabo ufite urundi rugo, amafaranga abona akaba yabasaranganya mwembi, ugasanga amafaranga, ubushobozi bw'urugo rumwe abusaranganya ingo ebyiri, undi afite ku ruhande rikaba ari ihabara rishinzwe kumurya gusa. Buriya uramutse ufite abagore babiri, uko byagenda kose, hari uba afite gahunda yo kubaka, hakaba n'ufite gahunda yo kugucucuraho utwawe akaturya akatumara. Uwo nguwo ahora rero aguteza ibibazo, aguhoza mu miraba. Umugabo wawe ashobora kuba afite urundi rugo utabizi, cyangwa reka twere kubyita urundi rugo, akaba afite ahandi hantu yabyaye abana hanze. Aho hantu yabyaye abana hanze bakaba bamuhoza ku nkeke. Mu kumuhoza ku nkeke, uwo muntu babyaranye akajya amuhoza ku nkeke, amusaba ibishoboka n'ibidashoboka. Noneho umugabo kugira ngo utazabimenya kuko yagambiriye kubiguhisha burundu,
akaba agambiriye ko utazabimenya, akaba yarafashe umwanzuro wo kugira gute, wo kubiceceka. Noneho uko kubiceceka no kwirinda ko urugo umugore wo afite mu rugo azabimenya, akajya ahora ahongera wa wundi kugira ngo atazaza kumutesha umutwe mu rugo cyangwa kumujugunyira abana, kuko abona yuko byahita byangirika, ibintu bikajya iwandabaga, bikagira udubi. Niko mbikeka. Icyo ni icya kabiri. Icya gatatu rero ngira ngo nkubwire uzacekinga neza. Uno mugabo ashobora kuba ajya muri betingi cyangwa ajya mu rusimbi. Uyu mugabo ashobora kuba akina urusimbi cyangwa akina beti. Umuntu ukina betingi nta bintu ajya ashyira mu ntoki. Igihe cyose iya betingi, icyo bita kugurutsa akadege, igihe cyose iyo umuntu uhora betinga nta kintu yageraho, kuko igihe cyose ahora mu miraba, igihe cyose ahora asohora amafaranga, kandi biriya bintu twibukiranye yuko bibata umuntu bikamubaho nk'ikiyobyabwenge. Biriya bintu birabata, kugira ngo ubivemo biba bigoranye. Birashoboka ko yaba yarabaswe n'ikibazo cya betingi, kugeza n'ubwo ashobora no kuguza abantu amafaranga kugira ngo abetinge, kugeza n'ubwo wamubwiye, yigeze kukubwira, wigeze guhagarika kujya gusaba amafaranga iwanyu, ukimara guhagarika kujya kuzana amafaranga iwanyu, akakoreza akakubwira ati wagiye gusaba mama wawe ko ajya guha, hanyuma ukabyanga, agahita kwijundika. Kubera iki? Ayo mafaranga umuhajyayo ashobora kuba ya betinga. Uzabicunge neza, ubikurikirane hafi, ushaka umuntu ushobora kumugenza akamufata, hanyuma umumushinge, nushaka uzanamwemerera akantu, ajya aguha amakuru ye ya hato na hato. Uwo muntu azamwikundisha, mugire inshuti, noneho ajya aguha amakuru ahagije. Ikigaragara ni uko uno muntu hari amakuru adashaka kumenya, aguhisha. Rimwe buriya abantu babaswe n'ibi bintu bya betingi n'ibiyobyabwenge, bimubaho nk'ibiyobyabwenge, ugasanga bitumye akora ibintu atateganyije. Rimwe na rimwe aba bantu iyo bakina urusimbi bajya banarurwaniramo, hashobora kujya gukina urusimbi bikarangira barwanye, bateye amahane kuri ubwo buryo. Rero ushobora kubicunga, ukabigenzura neza, ukamenya impamvu zituma uyu mugabo atagira gute, nta kintu ashyira mu ntoki. Ikindi ubigenzure niba adafite urundi rugo, ubigenzure niba adafite urundi rugo ajyanamo ayo mafaranga. Ikindi nagukangurira, niba ufite ibibazo nk'ibi ngibi, nagukangurira gusenga cyane kugira ngo umenye icyihishe inyuma y'ibi bintu. Ndagukangurira gusenga cyane kugira Imana iguhishurire uko bihagaze. Ubundi ibi bintu biterwa n'iki? Reka namwe bantu mukunda urugo rw'amahoro, turagusaba kugira ngo uze utange ibitekerezo byawe, ugire inama. Uno muntu afite ikibazo, aranababaje. Uyu muntu afite ikibazo kandi arababaje. Turagusaba kugira ngo uze umugire inama, wandike muri komenti, aradukurikira, ahasigaye azamenye uwagwana, amenye ibibazo bye, inama mwamugiriye uko zimeze. Niba wadukunze, ukaba wakunze ibyo dukora, kora subscribe, ukore like, kandi umugire inama. No muntu, icyo dukeneye ni ukubaka sosiyete nyarwanda, by'umwihariko ab'ingo zisenyuka ndetse n'ab'urukundo rwasenyutse. Turagusaba kugira ngo uze ubane natwe, hanyuma udufashe mu gushyira umusingi ku ngo zasenyutse ndetse no ku rukundo rugenda rusenyuka, n'abantu barimo kujya muri divorce, ubagira inama barimo kujya muri deception. Mwese mutwandikire kuri nimero ya WhatsApp ngiyo kuri screen yawe, hanyuma tukugire inama dufatanyije muri rusange n'abantu bumva ikinyarwanda, ndetse aho baherereye hose, si abanyarwanda gusa, n'abandi bose bashobora kumva ikinyarwanda. Turabashimiye, Imana ibahe umugisha.